Indirimbo "Indabo Zanjye" warayumvishe? Nayumvishe agace kuko ntabwo ari njye yarebaga. Hanyuma ikimara kujya hanze, Bruce Melody yahise ayipostinga avuga ngo abaraperi bari aba kera. Uhita unamusubiza. None se Melody yigeze aba umuraperi? Oya, ngira ngo yari ari gucyurira The Ben avuga ko yarapye The Ben ni nabi. umuraperi se? Yari yarapye nabi, ngira ngo. Ahubwo abashaka kwigira abaraperi bari aba kera, niko twabivuga, yeah? Kuko babayeho mu bihe byabo bavaho. Ubu ngubu hari abaraperi bakora rap. Ntabwo udakora hip hop ntabwo wamenya ibintu bya hip hop. Yeah, niko biba bimeze. Ntabwo rero wajudginga ikintu udakora cyangwa ikintu utazi, ntabwo bibaho. Buriya ni drama zabo, baba basaze, vongre ziba zamenetse, ntiwabishinga. None se uvuga ngo hasigaye ba Munyakazi bikorera imizigo, wari ushatse kuvuga iki? Namwe rero Na story yawe ndayifite. Mukajya muvuga uretse navuze Bruce Melody, navuze Ashyiraho Bruce ba Munyakazi kandi yasohoye indirimbo yitwa Munyakazi. Kandi indirimbo yitwa Munyakazi. Kandi ngo naravuze ngo ba Munyakazi. Ngo bikorera imizigo. Kurumva ni amagambo abiri atandukanye. Ngo abikorere. Kandi noneho abantu bibara abakarani se banyabugogo babita banguke, niyo ni ba Munyakazi, ni abantu bafite ibibaraga byatari ushobora kwimura n'inzu yose, uri kubyumva? Adakeneye imodoka, adakeneye iki, agaterura inzu yose akayishaka ku mutwe. Abo babita ba Munyakazi. Eh? Tuba tubura na job naho tuba tubafite aho ngaho Ba Munyakazi. bakata tubakubita Ufite amajob yo Munyakazi mu rugo kutwima. nawe? Baba hari benshi b'abajene bakora akazi, abajene bakora akazi. Ubundi umujene wese ushwanyaguza ibintu by'ingufu, ibintu by'imbaraga, ibintu bitarimo ubwenge, wese bamwita Munyakazi. None se siko biba Oya, niko biba bigomba kugenda? Oya man, ntabwo wabinkora. Umuntu ukora ibintu bidashyirimo ubwenge, bisaba ibibaraga, gupeza, gusunika, guterura, hashyira hariya, jugunya hano, kariya jugunya hano. Yitwa nde? Aba ari umukarani, karani ngufu. Kandi wari Munyakazi. Umukarani mu Kinyarwanda ni iki se? Ni umunyakazi, umuntu ufite ibikuraje Uwo kabisa. muntu ntabwo akoresha ubwenge. Nta bwenge, ntabwo wakoresha ubwenge gukoresha imbaraga. Icyo gihe waturika, bro. Kwa mugani wakoresha ziriya mbaraga ukanashyiramo ubwenge, ntabwo wabihuza. Ntabwo bibaho, imirimo ibiri yananiye impyisi.